Shalom shalom bavandimwe abakunzi bacu abafandi bacu turabashuje mu izina rya Yesu. Uyu munsi rero twagurariye wa mutumirwa abantu benshi bakunze twabonye comments zanyu mwarabyishimiye cyane mwarakoze cyane mbese twongeye turamugaruye Aneti wacu ngo yongere atubwire ikiri ku mutima wiwe. Nizere ko abantu bose bari tayari. Abantu bagize amatsiko babaza ngo none se ngo byagenze gute ngo byarangiye gute ngo umugarure twamugaruye. Rero twamugaruye abantu muze mutera agatebe twige. Yego twumve imirimo y'Uwiteka twumve ko nta Imana itakura umuntu nta nayo itamugeza. Ibintu byose byashoboka. Aneti umeze ute mama? Aho ni amahoro. Urakomeye? Ese neza. Umwanya wawe uba uri busy ariko ukavuga ati ugomba kuza kubera ko n'abakunzi bacu benshi bagiye babigusaba. Imana iguha umugisha mwinshi. Amen. Rero uyu mwanya rero ntago tukubaza ibintu byinshi. Abantu benshi bafite inyota yo kukumva. Hari abantu bagiye bambwira ati wongere uzagarurira mama. Rero twamugaruye kugira ngo wongere kandi ubwire icyo ubwira abantu. Manishimwe. Muri part 1 twarangije Aneti ari kutubwira urugendo ishuri yanyuzemo kuva ashatse y'imyaka 10 ahura n'ikibazo cyo kugera mu rugo ntabyare ariko atubwira ukuntu yabyitwayemo. Imana yahabaye. Ndabizi ko hari benshi bari kudukurikirana bafite icyo kibazo bari guca muri iryo shuri. Abo nabo rero bumve ko nta Imana itakura umuntu kandi banitanga gutwita no kubyara. Ibyo nawe rero uzizeye byashoboka kuko byose bishobokera uwizeye. Rero Aneti tugwaye karibu. Akoze cyane. Imana iguha umugisha. Ushize nababwiye uko twabaye muri ubwo butayu bw'icyo gihe cy'imyaka 10 n'amezi 7 tutari twabona abana kandi aricyo kintu nexpectingaga numva nyuma yo gushinga urugo ari cyo kizakurikiraho ariko ntibyagenda nkuko nabitekerezaga cyangwa se nkuko nabishakaga. Nyuma rero ya bwa butayu bw'imyaka 10 n'amezi 7 gutegereza urubyaro kwivuza kuvugwa byose nyuma yaho Imana yarakoze. Amen. Imana yarakoze ngo na nyuma ya zeri igikora ahantu kuri tabasha gukura umuntu. Nyuma yaho rero Imana yaje gukora imirimo n'ibikomeye. Yaje kutugenderera nyuma yo kwivuza byaranze dutegereje Imana. Ariko ndashima Imana yuko Imana twategereje ari Imana y'inyamaboko. Imana twategereje ari Imana ikora. Imana twategereje ari Imana ishoboye. Igihe cyayo cyo gukora iyo kigeze ntawe uyikoma mu nkokora. Uko byagenda kose irakora. Mu gihe cyayo yagennye birakunda. Ntabwo isegonda n'umunota bibasha kurenga igihe cyo gutabarwa kigeze. Niyo yonyine igira uko bigenza bigakunda. Icyo gihe rero ijambo ry'Imana ryigeze rimbwira ngo ese ngo mu gihe cyagenwe hari ikinanira Imana. Bivuga ngo hari igihe cyagenwe. Hari igihe twebwe twihutisha igihe tukagera mu gihe twumva yuko igihe cyacu cyagenwe cyageze. Ariko kandi ntabwo ari cyo gihe cy'Imana. Igihe cy'Imana n'icyacu biratandukana. Ariko igihe cyayo cyagenwe iyo kigeze Imana iratabara. Igihe cyayo rero yagennye kuri twebwe cyarageze ndatwita hanyuma sinamenya ko natwise kuko ntabwo numvaga yuko ari ibintu bikindeba cyane. Ni hahandi umuntu agera akiyimura mu cyiciro ukumva ngo jewe ibi narabimenyereye ahubwo ugasigara ubabazwa n'abantu bashatse vuba. Wumva urimo gutekereza ngo abantu bamaze umwaka bamaze 2 bagereje 5 baba gifite ikibazo cyane kuruta wowe umaze imyaka 10 n'amezi. Najyaga mvuga ngo jewe nari narabaye ingumba y'ikigugu. Iyi myaka 10 igeze irengaho ntabwo ugikangwa n'ituntu n'utugambo n'utundi tuntu uba warakomeye umutima cyangwa se warabaye ikihebe. Ariko ndashima Imana yuko ntabaye ikihebe. Imana igibigenza neza igasanga umuntu mu kibazo hanyuma mukakibanamo. Ntabwo Imana yigeze dusezeranya yuko tutazahura n'ibitugerageza ariko ngo hamwe n'ibitugerageza izaducira icyanzu. Imana ntigeze idusezeranya yuko turi muri paradizo. Turi mu isi tuboneramo imibabaro ariko ikaduhumuriza ikatubwira ngo nimuhumure nanesheje isi. Uko biri kose tunyura mu muriro tukawubamo uwo muriro uwucamo ariko ntabwo ushya.
Imana ishimwe. Uyu munsi wa none ushobora kuba uri mu kigeragezo runaka ariko humura ukomere kubera ko ntabwo uzapfa kubera ko Imana irahari ibasha kukurindira muri icyo kigeragezo yarangiza ikagigukuramo amahoro nk'uko yakuye ba Daniyeli mu muriro ikabakuramo ngo nta n'umwotsi ubahumuraho. Imana ishimwe. Ikabakuramo nta n'umwotsi ubahumuramo. Ujya wibaza ngo ese mu itanura ry'umuriro ni gute ushobora kurivamo ngo n'imisatsi yawe yo ku mutwe itigeze ibabuka? Niko ijambo ry'Imana rivuga. Ukajya mu muriro hanyuma ukawuvamo utaguhumuraho n'imisatsi yo ku mutwe itarababutse. Imana ni igitangaza. Imana rero y'icyo gihe hari ukuntu tujya tuyitiranya tukumva yuko ari Imana y'ibihe bihindagurika, ariko woya Imana y'icyo gihe niyo Mana yacu. Uriya muriro ntabwo twebwe yenda twinjiye muri ratanura, ariko twinjira mu itanura ry'ibigeragezo tubamo bya buri munsi. Ngewe nari mfite ubutayu bw'ubugumba, nawe ufite ubutayu bw'urugo rubi, ufite ubutayu bw'urwayi, ufite ubutayu bw'umwana wakunaniye, ufite ubutayu niryo ryatanura bari abagabo bagiyemo, ariko Uwiteka Imana Nyiringabo yabakuyemo amahoro. Imana rero ni ukujya idusanga ikatwarura ikadukura muri ubwo butayu ukabuvamo ufite guhamya Imana no kuvuga ineza yayo. Imana ishimwe. Ndashima Imana yo mu ijuru. Imana yangiriye neza, irantabara, intabara ntahumuraho umwotsi w'ibyaha, intabara ntaravuze ngo reka nce ku ruhande na ngo ndace ku ruhande. Imana yaraturinze iraturindana, ntitwitana ba mwana mu kigeragezo. Oya, turakomezanya dufatana amaboko, turasengerana. Umuntu uyu munsi uri kumwe n'umuntu n'umupatana wawe, mwikwitana ba mwana, nimufatana amaboko, musengerane, mwihanganirane, kuko ibyabaye kuri mugenzi wawe nta ruhare yabigizemo, ibibariho nta ruhare mwabigizemo. Ahari wasanga ari ishuri ry'Imana, ahari wasanga ari ikigeragezo runaka, ariko nta hantu kuri Imana itabasha gukura umuntu. Imana ishimwe cyane. Imana yangiriye neza, ndatwita hanyuma sinamenya ko natwite. Ndarwara, ariko ndwara gucika intege, kugira amasereri, kumva mfite inkorora idakira. Ndangije ngo ndarambwira ati se wagiye kwa muganga ukareba ikintu urwaye? Okay, ndavuga ariko numvaga nta kintu kigomba kunsubiza kwa muganga. Ntago nigeze ntekereza ibyo gutwita. Naragiye njya kwa muganga ndamutekerereza uko ndwaye, hanyuma arambwira ati ati rero reka dufate ibizami, dufatemo n'ikizamini cya test de grossesse. Ndamubwira oya, ibyo rwose ntabwo ayo matangaza ndeba. Urumva? Ati oya, ati kuko nta muti n'umwe mbasha kuguha tutakoze icyo kizamini, reka tugikore. Imana iratangaje, iratangaje kandi cyane. Iyo mbitekereje, iyo mbyibutse, mbyibuka nk'ibyabaye ejo. Nananiwe kubimenyera, sinjya numva ko ibintu Imana yankoreye ari ibintu bisanzwe. Ntabwo njya numva ko ari ibintu bisanzwe. Oya, mbyumva igihe cyose iteka, mbyumva ari bishya. Mbyumva ari bishya mu bantu Imana yampaye. Ntabwo njya numva ko ari abana babiri, bitewe n'uburemere ngira ngo nabasabanye, numva yuko abo bana ari nk'icumi. Sinjya numva ko ari babiri. Hanyuma ukuntu Imana ari nziza, mu bizamini bakoze basanga ndatwite. Gutwita hari ukuntu wakira inkuru nziza ikakumera nk'aho ari inkuru mbi, ukibaza ngo se ibi bintu nibyo cyangwa ntabwo ari byo. Arambwira ngo ndatwite. Ndamubwira nti gute se? Arambwira ngo uratwite. Njyewe ngo wowe none se? Ndabwira oya ndatwite. Uratwite. Ubwonko ntibubyakire. Bubyakire. Nkumva ntabwo ndiho mbyumva. Nkibaza ese haba harakozwe iki? Haba harabaye iki? Ese ni iki cyakoze kitari gisanzwe? Ariko ntawe ujya ubaza Imana ngo uragira ibiki. Ntabwo ibumba ribasha kubaza uribumbisha ngo uragira ibiki. Ntushobora kubwira ibumba, ntabwo ryakubwira ngo mbumba gutya, ngo nkeneye ko bigira gutyo. Uko niko imbaraga z'Imana zingana kuri twebwe, za zindi wibaza warangiza ibyawe byo wibaza bikagarukira aho ngaho, ariko gukora kw'Imana kukaba kurekure. Imana ishimwe. Ngeze aho umutima urambwira ngo ariko ni iyihe mpamvu urimo gushidikanya ku gutwita? Ni ryari bigeze bakubwira ngo uratwite? Sanga ntabwo.
ni ukuvuga ngo wowe wumvaga atari byo njyewe numvaga ari byo nari ntari nabikurura kuko ntibazaga se ndahenda nararwaye se ni ibibyimba nagize mu nda ni ibintu nk'ibyo natekerezaga muri negative side ntabwo nigeze ntegereza muri positive ariko ndangije ndatekereza ndavuga ariko no ibi bintu bishobora kuba ari byo kubera icya mbere nta muganga wigeze abimbwira nta nubwo nigeze niyumva gutya none mana niba atari nabyo niba wanibeshye njyewe nakiriye ko ari byo ariko kuvuga biroroha kuvuga biroroha abanyarwanda baravuga ngo ururimi ni inyama yigenga kuvuga biroroha ariko ntabwo byari bimeze uko nguko kuko narabitekereje mbaza muganga ahantu nshobora kuryama kuko nari nagiye nigenza numva ndi mutaraga ndi muryerye ariko numva neza ntabwo ndi bushobore no kwitahana imbaraga zirabura pe numva sindi bushobore kwitahana ndamubwira nti se nshobora kubona ahantu nibura ndyama nkarira arambwira ati okay anyereka kumba arafungura hari n'igitanda ndabanza ndira amarira menshi ampereza amapepa towel ndihanagura nkamaramo umwanya kugira ngo numve yuko nshobora gushyira ubwenge ku gihe twari dutuye mu cyaro tutari twazi naho i Kigali noneho ntangira gutekereza semana ubu ndi bwitahane se numva sindi bushobore no kugenza n'amaguru kandi naje nyagenza ariko numva ntangiye kugira n'umwiryo numva ntangiye kuremera kandi ubundi naje ngenda nk'ibabi numva ntangiye kugira umwiryo ndavuga ni semana numva noneho ndabyibushye mbaye munini kuruta uko nanganaga kandi nta cyahindutse kidasanzwe numva ndabyibushye numva mbaye munini nkatekereza ntintega moto ishyano riba rirabaye ese ndabigenza gute ningenda n'amaguru nkumva yenda imodoka iri bungonge cyangwa se ndi busitare ariko nangije ntabwo nari nakamuhamagaye kuko wabanaga n'umubwira okay ndangije nishakamo imbaraga ndavuga no hoya kwa kundi wikubitaho ukavuga ngo tuza gabanya ibisazi tuza ndikansoringa hanyuma muganga arambwira ati okay ati noneho ubwo nyuma y'ibyumweru nka 3 uzasubira ahandi kwa muganga kugira ngo ushobore gukonfirma neza yuko inkuru ariyo okay ndavuga nibyo ndagenda ngeze mu nzira ndiho ngenda ngera muri gare ahantu nategeraga imodoka noneho ndi muri bisi nicaye maze gukatisha tike ndamuhamagara nyine Ngondo ndamubwira amakuru urumva ntabwo mu by'ukuri kwakira izo nkuru biragoye ntabwo yari ahari hanyuma ndamubwira ngo rega arambwira kwa muganga basanze bimeze gute umeze gute ndamubwira nti rega kwa muganga bambwiye ngo ndatwite arambwira ngo kweri ndamubwira ngo ansubirishamo nk'inshuro nk'eshatu none se koko nibyo ndamubwira ngo jewe ku bwanjye numva atari byo ariko kuko bambimbwiye nakiriye ko ari byo okay noneho arambwira ati sawa ati ngaho genda atubwo nanjye nzaza mu rugo nzaza kukureba muri weekend sawa ndatega bisi ariko naribazaga ngo se mwami Imana nyagasani koko ese ibi bintu ndagenda mbiceceke ndagenda ntuze iyi nkuru ndayivuga ndabigenza gute ndahera ngo ndarambwira ati rero uceceke ukunda kuvuga ibintu utaza kubivuga ndavuga se ndamubwira ngo se na mama wawe mwihorere arambwira ngo nawe nta kibazo wumwihoreye ariko nibuka mbere gatoya narasengaga nkajya mbwira Imana ngo Mana numpa gutwita njyewe nzagushima ntwite ubwo abandi bagushima barabyaye noneho iryo jwi riragaruka avuga ngo ese ko wabwiye Imana yuko uzayishima utwite none ukaba utwite ibi bintu biri bugende gute kandi nkaba nta nigera mbona ahantu bashima Imana ko batwite ibintu byose nabonye abantu bashima Imana babyaye bakajyana umwana bakamusengera bakamuvugaho umugisha mugashima Imana mugatambutsa ituro ry'ishimwe ijwi riraza okay iryo mba ndariturishije gake yereka ngo ndazabanzaze tubivugane noneho atashye ndamubwira inkuru uko byagenze ndamutekerereza arangira arambwira ati okay ndamubwira nti rero ikindi kibazo mfite nabwiye Imana ngo Imana niduha gutwita nzayishima ntwite none ibi bintu turabigenza gute arambwira ati rero ibi bintu byo
ndakwinginze mbabarira tuzashima Imana warabyaye. Noneho nibuka ijambo nasomye rivuga ngo guhiga umuhigo ntuwuhigure birutwa no kutawuhiga. Nibuka irindi rivuga ngo buri muntu wese ajya ahigura uko yahise. amen Numva ni njyewe, numva siwe. Imana tubabarire. Ndamubaza nti se wowe hari umuhigo wigeze uhiga? Arambwira ati narawuhize. Wahize ngo iki? Ati narahize ngo Imana niduha abana nzayishima. Okay, ngewe mperekeza nshima Imana kunda, nawe nzaguherekeza dushima Imana ku mwana. Hahandi ubona nyine ukabona ibintu byarenze igaruriro nta kiri bubikoreho. Ndangije arambwira ati nuko mfasha ngewe umperekeze dushima n'Imana kunda, ubundi nitubyara nawe nzaguherekeza duterure baby dushima Imana. Avuga ati okay. Njya kubisaba umushumba wanjye, umushumba arambwira ati wakwihanganye ukabyara. Ndambwira ariko pasiteri nabwiye Imana gutya na gutya, none mfasha unshyigikire rwose, nta kindi nuko nshaka kubwira Imana ngo ibyo nayisabye yarabikoze. Ati Imana yanjye, ati ibintu ndumva binyobeye. Ntiwe byikuyobera icyo nzi cyo nuko nta cyaha kirimo. Ni jewe biriho. Njyewe nkumva urubanza n'urwanjye, nta wundi ruriho, ni jyewe. Mpamagara mama ndabimubwira, mabukwe. Ndamubwira mama rwose Imana yatugiriye neza, yaradutabaye, twaratwise nyine haba ibisazi byinshi, ntiyabyumva ariko ageze barabyumva. Namubwira nti rero ikindi gikurikiyeho, nabwiye Imana ndayisaba ndayibwira ngo numpa gutwita nzagushima ntwite. None Imana yampaye gutwita, ati wa mwana uzakora ishyano. Atugiye kwikoraho. Tane ihangane tuzashima Imana warabyaye. Ndamubwira nti mama nigewe wasenze, nige watanze icyifuzo, nige wingenza Imana, nige wayibwiye gutya na gutya. None nshuti yanjye mbabarira uzanyitabire uzaze, hanyuma namwe muzahigura uko mwahise, kuko narinzi ko ijambo ry'Imana ribivugaho. Imana ingirira neza, ndirakura, mwana arakura. Ntabwo nigeze ngira impungenge zo kumva ngo nindamuka nshimye Imana yandi izavamo. Kuko akenshi burya dayimoni iduteza ubwoba, ikaduteza ubwoba bwo kugira ngo twe gushima Imana yacu. Urumva? Noneho ubwoba tukabushyira ahandi hantu, tukabushyira imbere, ngo urumva ngo nishima Imana ngo inda ngo ishobora kuvamo, ngo cyangwa ngo akaba abarozi. Kuko nk'abantu benshi nabwiraga barambwe bati ane nawe kushyuhaguza, kuki utihangana? Bati ariko uziko haba n'abarozi bakashobora kugutega. None anete ibintu wabyihoreye. Ndavuga nti rero ngewe muri plan zanjye ntago nigeze planinga nshyiramo abarozi, ntabwo nigeze ntekereza yuko hari abazantega. Imana yampaye gutwita, ntago nibaza yuko abo barozi bayirusha amaboko. Ngewe Imana yanjye ni Imana itarushwa amaboko, ntago nibaza yuko inafite izavamo. Ngewe nzabyara. Hanyuma dushima Imana, ngira ngo nk'inda yameze nka 5-6 dushima Imana yuko Imana yaduhaye gutwita. Imana ibigenza neza, nyuma y'ayo mezi yandi turabyara. Tubyara umwana w'umuhungu, Imana itugirira neza, tubone neza yayo. Ngira iyo sene ugiye kugise ubonye umwana mu ntoki byagenze gute? Wabyumvise gute? Bakakujya bazamubwira ati urabyaye byaye umuhungu. Iyo sene yari imeze kwa muganga. Hari igihe ugeramo ukumva umeze nk'ikinya. Hari ibintu umuntu atabona ukuntu asobanura, ukajya ubyumva muri wowe, ariko ari ibintu utabasha kugira ukuntu usobanura. Nagiye kwa muganga kwa Dr. Nyirinkwaya, nibuka ko ari we wankurikiranaga icyo gihe. Hanyuma mpereza igihe cyo kubyara, arambwira ati Annette ntabwo uzategereza ibise. Ndamubwira nti kubera iki? Arambwira ati ntabwo nifuza yuko umwana wawe ashobora kugira ikibazo kubera wategereje ibise. Aranshushanyiriza, ndibuka yafashe urupapuro n'ikaramu, arambwira ngo ashushanya igiti cy'ipapayi. Noneho arangije umwana wanjye amugira ipapayi rihiye. Arambwira ati iri papayi rihiye iyo urangaye gatoya rikikubita hasi riragwa rigapyotoka kubera ko rihiye. None sinshaka yuko dushobora kugira ikibazo icyo ari cyo cyose. Umwana agejeje igihe cyo kuvuka, reka tukopere
hanyuma tuguhereze bebe muzima. Icyo nashakaga ni ikingirira nk'imbyeyi. Hanyuma operation igenda neza, bamereza umwana w'umuhungu. Umwana uko namutekerezaga najyaga muremaisha amagambo ari mu nda. Nkajya numva ntekereza ngo uyu muhungu azaba asa gute, aho namaze kumenyera ko ari umuhungu. Dushaka amazina mbere y'uko avuka, turamwita, twabyaye umwana, ntabwo twitiye izina kwa muganga. Tubyara umwana w'umuhungu yitwa Humura. Kuko twarebye Imana yaraduhumurije mu buzima twabayemo. Twumva nta kindi kintu dushobora kumwitirira usibye kumwitirira ihumure ry'Imana ryabanye natwe. Iyo itaza kubayo ntabwo byajyaga gukunda. Ariko Imana itugirira neza, noneho tumwita Humura, akitwa Ngondo, akwitwa na Isaac. Imfura yacu nuko nguko yitwa. Mfite umwana mureba, naramurebaga simpumbi. Ntago nahumbyaga amaso. Naramurebaga nkamureba nkamubonaho nkavuga nti uyu mwana ni indangara gatashobora kuba ari nk'umushyitsi ari busubire nk'ahandi hantu ntazi. Simpumbi. Nkamubaho igihe cyose kuko ndibuka ko nabyaye akazi kose karahagaze. Ntago nongeye gukora, sinongeye ikintu icyo ari cyo cyose, nongeye gukura ari uko abana bagiye mu ishuri. Kuko najyaga mvuga nti ni indangara gato abana banyuze asanga badahari. Imana itugirira neza, dushima Imana, twabyaye, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Imana yacu rero, Imana yacu ni nziza, yadukoreye ibintu bikomeye, hahandi ubona ari nk'amashimwe yayandi afite imizi miremire ishoye, itabasha kuvuga ngo ni imizi ishobora kugira ikintu kiyirandura. Imana iduhereza ishimwe rifite ibihamya byo gukomera kwayo. Imana iduhereza ishimwe ritabasha kurangizwa n'izuba cyangwa n'imvura. Imana iduhereza ishimwe rikomeye. Imana yacu turayishima, yatugiriye neza, iduha umuhungu, iduha umukobwa akurikiraho tutaramusengeye. Ntabwo twigeze tubona igihe cyo gutekereza gusengera umukobwa cyangwa se ngo dusengere umuhungu. Imana iradusetsa, iduhereza umukobwa mwiza witwa Inyambo. Turamubyara, nyuma yaho tugira abana babiri. Hanyuma amazina arahinduka. Wa mugore witwa Gutabyara aba umugore wabyaye abana babiri. Yitwa Mama Humura, yitwa Mama Nyambo. Amazina nitwaga imyaka myinshi, amazina arahinduka. Hanyuma irangamimerere ritari ryuzuye, Imana iraryuzuza. Bari banzi nkanjye nkaneti kanaka mugore wa Ngondo. Ibintu byabaga birangiriye aho ngaho. Habyo kuvuga ngo mfite abana, mfite oya. Irangamimerere yabaga ituzuye. Ndashima Yesu yuko yujuje irangamimerere. Kandi yo kabyara ntabwo yigeze areka gukora. Ntabwo yigeze areka gukora. Nyuma yanjye nagiye numva imirimo myinshi Imana yakoreye abantu bayo. Imana yagiye igira neza kandi n'ubira cyakora yo kabyara. Ntabwo abantu bayinambyeho ntibura ukuntu ibagenza. Ushobora kuba uyu munsi ufite ikigeragezo runaka, ariko muri icyo kigeragezo Imana irahari, iraguhetse ku mugongo wayo, iraguhetse kandi izakugirira neza. Ntabwo ijya kuntabara, ntabwo ibanza ngo ibaze Naomi, ntabwo ibanza ngo ibaze Mutesi. Iratabara kuko ari Imana. Ubutabazi bwayo buba hano, ntawe isaba, ntawe itira, ntawe igisha inama. Igihe cyayo cyageze iravuga ngo bibe bikaba, igategeka bigakomera, kuko ari Imana yacu. Imana ibahe umugisha. Amen. Hari ikintu nshaka kubaza. Yego. Ndabona n'ikiganiro cyacu kiri kugera ku musozo. Ndashaka ngo ubwire bariya bantu. Hari ababyeyi bafite icyo kibazo. Bihebye bashatse, azi ko nawe agiye kubona iboneza y'Imana, agiye kwitwa mama, ariko kubera ko igihe kitaragera, akaba arambiwe, akananiwe no kwihangana. Ugasanga ikibazo noneho ugasanga na mugenzi we mupata nawe ntibahuza kubera ikigeragezo bisanzemo batigeze bategura. Ugasanga ni ibibazo gusa, akabona ko ubuzima buhagaze, akabona ko nta buzima gifite, agatakaza icyizere cy'ubuzima cyose, akumva ko nta gaciro gifite mu bantu. Ugasanga yatakarije Imana icyizere, abo bantu ntakigera no mu bantu kubera gutinya ya mazina agenda yitwa atihaye. Abo bantu gira amagambo ababwira y'ihumure. Icya mbere cyo uko uri uyu munsi wa none ntabwo ari amahitamo yawe, nta nubwo ari we wigize ko wisanze muri icyo kintu. Ntabwo rero ukwiye kwiyanga, kuko ntabwo uzi ngo Imana izatabara ryari.
ushobora kwiyanga uhereye none ikigeragezo kikazamara imyaka 10 ugasanga batoye n'amashashi. Ntukwiye kwiyanga kuko ntabwo ari wowe wigeze uhitamo ngo bizagende bityo. Ukwiye kwikunda ku kigero wumva yuko wikunze wibabariye wowe ubwawe. Iyo utikunze nta muntu ubasha kugukunda. Iyo utigiriye imbabazi nta muntu ubasha kukugirira imbabazi. Isi turimo ntabwo ari isi ifite imbabazi, ni wowe ubwawe wenyine bazazikugirira, bazaguheraho. Iyo utangiye kwivugisha usibye ko abantu bakuvuga gusa ariko nta wundi muntu ugira icyo agufasha. Ukwiye gutekereza ukavuga ngo okay, ibi bintu nduyu nguyu uyu munsi, ariko birashoboka yuko ejo naba ndi uwundi. Kubera iki? Kubera ko nkiriho nyihumeka. Umuntu wese ugihumeka ni umukandida wo kugirirwa neza. Imana uyu munsi ibasha kunyuranya ibihe, ibasha guca inzira mu bundi buryo. Kandi iyo tugiye kwiga twigira no kubatubanjirije. Ukavuga ngo ariko Aneti ko Imana yamutabaye nta kintu ihereyeho. Why not me? Kuki jyewe Imana itazandengera? Kuki Imana itazansanga? Nta bundi buryo nakoresheje, nta kindi, nta kiguzi nayihaye. Murabizi ko nta wagira icyo ayiha, ntawe. Ese kuki jyewe itabasha kuntabara? Abavuga bakavuga abagize ibintu runaka barimo bitabanejeje, niko navuga, niko bateye, nabita ko ari abapfapfa. Ubundi ntabwo ukwiye kunegura umuntu ngo nuko ari mu kigeragezo. Ikintu ukora ubundi uramusengera, umufata amaboko, ukamwereka Imana, ukamushyigikira. Ntabwo ukwiye guseka umuntu ngo ni ukubera yuko umuntu atari yabyara. Abana kugeza uyu munsi nta soko tuzi babaguramo, baturuka mu buryo bumwe tuzi. Ni gute ushobora guseka umuntu ngo uvuge ngo uyu muntu ngo ntabwo urugo rwamutunganiye, ngo abana baramunaniye, nawe kugira abana beza byamubera? Ntabwo icyo ari ikintu cyo guseka, ahubwo icyo ukora uravuga ngo reka uyu muntu musengere. Twikorerane imitwaro, niko Bibiliya ivuga. Dusengerane, hanyuma igihe nikigera umwami Imana azakora ibyo yagambiriye, kuko ibyo yibwira kutugirira ari ibyiza atari ibibi. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi nta kintu ushobora kumbwira ngo nta kintu Imana idashoboye. Ntacyo nabonye. Ijambo ry'Imana ribivuga neza rikavuga ngo Imana yacu ni Imana yimura imisozi itabimenye. Imisozi yimura n'umusozi wawe urimo. Muri iyo misozi yose ikugose n'uwawe urimo. Irabikora ikabikora neza. Ngo kuko ibasha gukora ibiruta cyane ngibyo twibwira. None wowe ntukikure mu bigomba kugirira neza. Mu bigomba kugirira neza nawe urimo aho ngaho. Reklama ibyawe ubwira Imana ngo Mana, mu bugomba kugirira neza nanjye ndimo, mu bukiza uburwayi nanjye ndimo, mu buhereza urugo rwiza nanjye ndimo, mu buhura ubyaro nanjye ndimo, mu bukura mu bushomeri nanjye ndimo, mu bukura mu bukode nanjye ndimo, mu bugirira neza nanjye ndimo. Imana ishimwe. Uyu munsi kubaho ni igishoro gikomeye cyane. Uyu munsi niba uriho ni igishoro gikomeye cyane. Ibikuguse ntibigutera ubwoba, kuko nibyo turi abantu turananirwa, ducika intege. Bibiliya yarabajije ngo ese ngo niba imfatiro zisenyutse ngo umukiranutsi yakora iki? Ni iki niba imfatiro zisenyutse umukiranutsi yakora iki? Uko biri kose zijya zisenyuka, ariko ntukwiye kureka gusenga, ntukwiye kureka gukorera Imana, ntukwiye kureka gukiranuka ngo kubera ko imfatiro zagize gute zasenyutse. Izo zasenyutse Imana irongera ikazisana, ikazubaka kugira ngo izina ryayo rihabwe icyubahiro. Ikintu irwanaho niyo irwana ku bantu bayo, kugira ngo kuko turabayo ni yacu bwite. Ntabwo itureka, ntabwo izaduhana, ntabwo izadusiga, izaduheka kugeza imvi zigize zite zibaye uruyenzi. Iyo Mana yacu ntabwo ari Imana tuvuga, ntabwo ari teori, ni Imana y'ibifatika, ni Imana y'ibihari. Izatugirira neza. Ushobora gucika intege nk'umuntu fine, nibyo birashoboka, ariko kandi no mu gucika intege kwawe jya wibuka, ese niba yarakoze biriya, ni ikihe kintu gituma ntashobora kuyizera yuko ya yindi yakoze biriya itabasha gukora n'ibi ngibi? Kuye kugirira Imana yawe icyizere, ukayigirira icyizere, ukizera yuko yakoze biriya ariyo kwizerwa, niyo yasezeranyije, ni nayo izasohoza. Amina. Haleluya. Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha cyane. Amen. Uzukora niba ngudeze Imana icyubahiro cyane. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Turanezerewe, turafashijwe. Namwe muri kutumva cyane. Turagushimiye no kuri.
amen. turagushima Imana iguheze umugisha Urakoze cyane. kandi dufatikanyije nawe amashimwe gushima Imana ko yahinduye izina muri uru rugo, yahinduye izina yaguhindura ibihe. ubu ngubu ni Mama Nyambo rwose, Mama Nyambo na Mama Ihumure. Yesuwe Mama Nyambo ni ukuri turakwishimiye cyane, turashima Imana ko kugenda amazina muto. Imana ishimwe cyane. Mbere yuko turangiza kino kiganiro ndashaka kubaza akantu kamwe Annette. Ni ukuvuga ngo Annette twagiye tumukurikirana ahantu henshi, ariko aho nshaka kumubaza ubwo buhamya bwe bwaramfashije cyane pe, kandi ndizera ko namwe abakunzi bacu muzafashwa n'ubu buhamya. Umuntu uzabwumva nizere ko hari aho buno butumwa buzamuvana n'aho buzamugeza. Ariko hari akandi kantu Annette, ngaho gatuze ko ya strategy ugira yo kwandika Ngondo ku myenda yawe, wanzaga kuvuga ko ya ngaho uvuga uravuga atakibazo, uravuga kandi uravuga atakibazo. turashaka kumenya tumenye ngo hari ibintu njye nabonye, niwe muntu wa mbere mwabantu namwe muri kunyumva, niwe muntu wa mbere nabonye kiriya kintu cyo kuvuga ngo ukunde umugabo Ngondo, umukunde ku rwego rwo kuvuga ngo ujye umwambara ugafata imyenda wambaye ukandikaho Ngondo, yaba ari ikanzu yaba ari umupira, kandi agashaka ndagukunda Ngondo, ndagukunda Ngondo, ndagukunda mugabo mwiza. Isi rukundo kandi kakagenda mu bantu, ukagenda mu bantu weze irambaraga na confidence nyinshi atitaye zirambaraga zikwiye hehe nyine bimeze bite rero rukundo bimeze bite mutenga abaza nawe akakabira gasubirize rimwe. Ese impamvu rura rukundo rwaje cyane gwiyongereye ni ukubera Ngondo mwacanye muri ya shuri akakwihanganira akakubera umupapa mwiza kugeza Imana bageje ku isezerano? Niyo mpamvu ego ubundi uvuze igisubizo. Ubundi ego nicyo ngicyo, ubundi avuze igisubizo. yakwitwayeho mu ishuri neza cyane, yambaniye neza mu yandi magambo, nta gushwana, ambanira neza, nta mbese Ngondo nawe ni topic ukwe, ni topic ukwe. Ubundi ngira ibintu bibiri mvuga sindambirwe, mvuga Imana ku buryo numva mba mfite ibyo kuyivugaho byinshi ku buryo ntago njya numva birangira, biba ari byinshi cyane. Hanyuma ikindi cya kabiri nkagira Ngondo njya muvuga nkamuvuga sindambirwe. Niwe muntu ushobora kumara irungu kandi adahari. Nshobora gufata nk'urugendo rwa kure rumaze amasaha manini, nkagenda ntekereza Ngondo nkagerayo, nkaza kugaruka kuva hano na Rusizi ho ntago ndajyayo, ntago mpazi, yenda nk'Amatimba mu ntara y'Iburasirazuba niho hantu njya akugenda umutekereza, nkagenda mutekereza, hanyuma nkaza kugaruka akamara irungu kandi adahari. kandi abantu batazi Ngondo ni umugabo we barabana, ntago ari mu diaspora uba muri Amerika, barabana buri munsi. Hanyuma kumukunda Bibiliya itubwira neza neza y'umuntu nimutera gukunda. Amina. Rero ineza ye niyo yanteye kumukunda kandi cyane, yankoze ku mutima cyane, ankora ku mutima cyane kenshi, kubera niwe muntu nagiye mbona mu isi turimo umuntu utabasha guhindurwa n'ibihe. Umuntu adahindurwa n'ibihe, haba mu bukene mukabana neza, haba mu buzima buciriritse mukabanamo neza, mu buzima busanzwe mukabubanamo neza, ntabwo ajya ahindurwa n'ibihe. Niwe muntu numvise mu kigeragezo utarigeze agira negative side, nta negative yigeze agira muri we, haba mu bitekerezo, haba mu mivugire, haba mu mikorere. Rero nabonye ntago nabona ukuntu mwitura, hanyuma kumwambara no kumuvuga cyane numva ari byo binyuze umutima wanjye. Numva ari byo binyuze umutima wanjye, nkamwambara mu mutwe, nkamwambara inkweto, nkamwambara ikanzu, nkabimubwira, nkamuvuga, ntago ndambirwa kandi ntago bindwaza mu nda. None se kuri we iwe no se yarazakiriye kambaza akabazo Papa Nyambo we iwe nawe izo kera zigira, ese iwe ntacyo bimutwara? Abantu se ntago bakubwira ati bimeze bite? we ntazagira, ariko nzika nkunda. Kuko nibyo nkora nibyo mvuga ni results zikomoka muri we.
iyo aza kuba atarambaniye neza ngo afate umutima wanjye mpiri sinzi ukundi kuntu byari kugenda singiye kuvuga uko byari kugenda atari ko byagenze yego ariko ndavuga uko byagenze rero we ntago ari uko nguko ariko nasobanukiwe yuko turi abantu babiri batandukanye nubwo ari umugore n'umugabo ariko niwe nanjye nkabagewe hanyuma we arabivuga we akora urukundo rwe n'ibikorwa hanyuma nanjye nkavuga wowe ukabigaragaza nkabivuga hanyuma nawe akicecekera akabibona agatuza nigeze kumubaza nti bino bintu birakubangamira arambwira ati no ntabwo bimbangamira okay fine numva kuri jewe sinkeneye ko anyambara sinkeneye ko amvuga awi kuko ntawe utanga icyo adafite uwatanga ibyo afite nanjye nkasohora ibindi mo nkanjye amen nuko nguko bimeze Imana iguha umugisha cyane Annette dukomeje kumushimira ahangaha tuzagaruka muri patisserie niko mbonye nje bizaba ari umuriro Annette azagaruka muri patisserie kugira ngo noneho tubwire baba mama baba bagore ino generation yacu y'iki gihe gushaka gufosinga gushira umugabo cyangwa umugore mu kintu wowe ukunda ukumva ngo paka niba ugikunda ngo nagikunde niba atagikunze ibyo kera bizana amakimbirane mu nzu wita umugabo wawe umunyamafuti cyangwa wita umugore wawe umunyamafuti niba adakunda gupostinga ngo niba atagupostinze ni igitangaza induru keravuze amakimbirane izo abagore dukunda kubigira cyane niba ataguhaye indabo babonye abandi babaha indabo uko nyine nicyo atanga tugende tumenye abo abantu tubana nabo tunakire uko bateye tuzayivugaho neza tuzayigarukaho muri patisserie Imana ibaho umugisha mwese turabakunda cyane abantu badukurikiye turabakunda cyane muze muri komenti mutange ibitekerezo byanyu mugira n'izindi mpanuro mutubwira niba mubona ibyo twakosora ikindi niba ari cyo ukeneye kubaza Annette arahari mubyandike muri komenti turabizi neza ko tuzamugarura turabakunda cyane Imana ibaho umugisha bye bye bye